da ća te tereše umoji šawe rasaba ana kudusomera ingoma ya mbere ingoma za mbere igice cya 16 murongo ni uwa mbere turagenda tugere ku murongo wa 10 ingoma za mbere igice cya 16 murongo wa mbere kugeza ku wa 10 karibu umusomyi wacu kadusome haravuga ngo nuko binjiza isanduku y'Imana bayitereka hagati mu ihema yari yayibambiye bahera ko batambira imbere y'Imana ibitambo byoswa n'ibyishimwe yuko ari amahoro Dawidi amaze gutamba ibitambo byoswa ibitambo byishimwe yuko ari amahoro asabira abantu umugisha w'Uwiteka agaburira abantu b'Abisirayeli bose abagabo n'abagore umuntu wese amuha iroro ry'umutsima n'igiti cy'inyama n'umubumbe w'izahabu zumye kandi ashyiraho bamwe mu Balewi ngo bakorere imbere y'isanduku y'Uwiteka bajye bibutsa bashima Uwiteka Imana ya Isiraheli bayisingiza abo naba Asafu yari umukuru agakurikirwa na Zekariya na Yeyeri na Shemiramoti na Yehideri na Makaya na Eliabu na Benaya na Dodomu na Yayeri bari bafite Neburi n'inanga kandi Asafu yari afite ibyuma birenga avuza cyane na Benaya na Yahazieli abatambyi bajyaga bavugiriza amakondera imbere y'isanduku isezerano ry'Imana uwo munsi niwo Dawidi yatangiye gutegeka Asafu na Peste kuba abo ari bo bashima Uwiteka nimushime Uwiteka mwambaze izina rye mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga mumuririmbire n'ishimwe muvuge imirimo itangaza yakoze mwirate izina rye ryera imitima y'abashaka Uwiteka yishime amen kuko twari tubivuze dukomeje kuramya Imana no guhimbaza Imana no gushima Imana yego kandi ni igikorwa cya buri wese twavuze ko bigomba kuba igikorwa cy'ubuzima ubuzima bwo kuramya ubuzima bwo gushima ni ubuzima amen kuko twaje kwitegereza dusanga muri bimwe byatumye Imana ire mu muntu Imana ije yumva amashimwe yayo ibicishije ku bantu yego ibicishije ku bantu tuje gusanga hari urukundo rwihariye Imana yagiye idukunda cyangwa se igukunda wowe ubwawe ikanadukunda twese muri rusange dusanga imyihariko yacu igiye itandukana n'ibindi biremwa byose amen ndetse ugiye kureba hari ijambo rya nyuma Imana imaze kurema byose yaravuze ngo ihaye umuntu ububasha n'ubushobozi bwo gutegeka ibintu byose no kuzita amazina izo zonyine zatuma dukomeza tugashima Imana tukayiheza icyubahiro cyayo amen haleluya amen uyu munsi turakomeza ejo mu gitondo cyangwa se mu mugoroba handi hari umuntu wasenze arasenga asenze ndamutegera kigane avuga ijambo aravuga ngo bavuze kuri David ngo kuri Dawidi mu ishuti yanje ngo Dawidi ishuti yanje icyo kintu cyaranejeje cyane inshuti yanjye ayo mashimwe yose twasanze twagiye twifashisha Dawidi muri kiriya gice cya 95 aho yagiye avuga ko tugomba kuririmbira Imana aho tugomba kuvugiriza Imana impundu iyo mpamvu ituma tumuririmbira
yerekana yuko ari imana ikomeye ifite imbaraga imana yacu ngo iruta ibigirwamana amen haleluya ego yerekana ukuboko kwayo ko kuja kugeye kuzimu kukategeka yerekana ko ariyo yabunze isi yerekana ko inyanja nayo ari yazo nubwo ngo yerekana ibintu byose biboneka n'ibitaboneka kuko zose zaremwe n'imana yacu aravuga ngo dukwiye kuyiramya tukayihimbaza tukayihereza tukayihereza icubahiro twarangiza tukayivugiriza n'impundu amen imana nishimwe ishimwe cyane uyu munsi ndavuga ndakomeza kuri aya magambo ya Dawidi gatoya ariko umutima wambwiye ngo ikivi tugifite umugisha ukomeye wo kubana n'abasaza yego wo kubana n'abasaza ndaja kuvuga akanya gato nindangiza ndaja guhereza muzehe wo mu bijombo atubwire ibikomeye by'Imana za kera iby'Imana yagiye ibabwira n'iby'Imana yakoze kera twebwe tutarabaho bamwe cyangwa se tukiri batoya abe nkatubwira kubwo buhamyaho mu magambo ahinye narangiza ndaja kubwira uwundi none abashumba bari aha ngaha bitegure umuntu wese ushobora urimo waho utekereza muri iki cyumwe agatekereza ko iby'Imana yakoze kugira ngo adusangize ubwo buhamya ndabaherezwa uwo mwanya kugira ngo dukomeze twumve ubuhamya ibigugu twumve ibigugu by'imirimo y'Imana kuvejo nababwiye ko ntari umuvugabutumwa ahubwo ndi moderateri ni umuntu ukomeza ubahereza amagambo turatangira kuri muzehe atubwire nimba hazaba hari uwundi nawe avuge tugeze sa amasaha yo gusoza turimo tuvuga ibigwi by'Imana haleluya Imana nihabwe icubahiro ishimwe iteka uyu mugabo Dawidi yari umugabo w'intangarugero mu gihe cye no muri iki gihe atagihari amateka yiwe aracyatanga urugero rwa mbere Dawidi ngo ikintu cyamuhaye ziriya mbaraga zose cyamuhaye buriya butwari bwose cyamuhaye ubwenge bwose cyamuhaye igikundiro n'igitinyiro cyose ngo nuko hari umwanditsi wanditse aravuga ngo Dawidi ngo kuramya Imana no kuyihimbaza ngo guhesha Imana icyubahiro ngo yari yarabigize umwuga we wari umwuga we wari umwuga yego kubera kuko abigize umwuga Imana nayo ngo iramukunda iramuzamura imuhereza inzu imitima yiwe ishaka asante noneho ngo umunsi umwe Imana iranezerwa haleluya yakozwe n'intumwa kiriya gice cya 16 muzakozwe n'intumwa igice cya 13 bivuga ngo Imana iravuga ngo mbonye umuntu ufite umutima nkunda umutima wanjye ameze nkanje uwo ni nde yavugaga uwo ni Dawidi yavugaga kubera ko Dawidi yari yaragize ingeso cyangwa se kamere cyangwa se umwuga awugira wo gukomeza kuvuga Imana no kwakira no gushyira Imana yiwe imbere bituma Imana nayo ivuga ngo Dawidi ngo agira umutima umeze nk'uwanje Dawidi agira umutima w'umuntu kuvuga ngo niwubwira umutima iyo mureze nzanumva nezerwe nubwo Dawidi atavugaga iyo Imana yamurebaga yaranezerwaga Mana ishimwe Bwana asifiwe amen amen ese ni ukuvuga ngo wewe ishimwe ry'Imana guhesha Imana icyubahiro kuramya Imana kwegera Imana wabigiziki ko Dawidi yabigize umwuga haleluya twebwe nje ko numva twakomeza tukabigira ubuzima haleluya tukabigira ubuzima bukaba ubuzima bwacu ikaba imiterere yacu imiterere yo kuramya no guhimbaza Imana imiterere yo guheza Imana icyubahiro abantu baza bakubona bakakubonamo kuramya Imana no guhimbaza Imana amen Bwana apewe sifa ni ukuvuga ngo iyo miterere yose hari undi muntu wagize komantere kuri Dawidi
aravuga ngo Dawidi ngo cyagihe yari umwungeri akiri umwana ngo yageza aragira intama igihe ari aho ngaho arimo aragira intama ngo agakomeza agacuranga ngo agakomeza akaramya Imana ngo agakomeza agahereza Imana icyubahiro ngo agasa n'uri mu iteraniro kandi ari mu ishyamba wenyine bishatse kuvuga iki nubwo turi mu bantu duhereza Imana icyubahiro waba uri wenyine ugahereza Imana icyubahiro haleluya haleluya ntibisabye iteraniro ntibisabye umukutano ntibisabye abantu benshi ni byiza nazo ariko iyo ubuzima bwawe waba ugize ubwo kuramya Imana no guhimbaza Imana nubwo waba uri wenyine waramya Imana haleluya nubwo waba uri kumwe na benshi waramya Imana uwo mwanditsi aravuga ngo icyatumye Imana ihereza Dawidi imbaraga zo kwitare n'idubu ngo kuko Dawidi ngo yageza gukomeza ngo karamya Imana agaheza Imana icyubahiro bakavuga gukomera kwa yari wenyine ngo bigasaka yabwira ibimukikije izati n'ibiti amabuye n'iki zose nazatama aragi ngo agakomeza akazibwira gukomera kw'Imana ngo bitume mushyiramo imbaraga zo gutsinda sare n'idu kuramya Imana no kuyihimbaza bisa biduhereza ubutsinzi bigatuma Imana igira icyo tuvugaho bigatuma Imana iduhereza umugambi w'ibihe byose Imana ishimwe Imana ni ihimbazwa ihimbazwe Bibiliya yatubwiye amagambo meza akomeye natekereje iki gice cyo mu ngoma iyi ndirimbo ya Dawidi irangaza cyane nabaje gutekereza ngo abayisoma gusa tukayisoma tukayitegera tukumva kwarangiza tugahereza abashima abazumva n'abazabanezerwa banezerwa cyane kabisa uyisomye ugategera impamvu Dawidi bari bamaze igihe kitari gito isanduka ry'Imana ryaranyazwe rimaze kugaruka batinya kurizana bose ngo bamaze kuritinya kuzana iryo sanduka baravuga ati murushyire kuri uriya mugabo uciriritse wo hasi Obededomu ngo ni muri mwegereze Obededomu ngo yari umuntu wo hasi ariko wari warabyaye ariko ngo yagiraga irindi banga nawe kuramya Imana no kuyihimbaza nawe ngo yari yarabigize ingeso ziwe yego Bwana asifiwe ngo yari azi uburyo bwo kwakira Imana kugira ngo itabagiraho ingaruka mbi ahubwo ibagireho ingaruka nziza ngo Bibiliya iravuga ngo rihamara amezi arenga atatu ngo iziwe byose ibye byose birahinduka sifa kwa Mungu amen guha Imana icyubahiro gutekereza imirimo y'Imana kwibuka Imana mu mutima wawe zatuma ibyawe bihinduka zatuma iby'umuntu bihinduka kandi twarahindutse haleluya twarahindutse identite zacu zarahindutse kubera iki kubera yuko twacumbikiye Imana mu mitima yacu ishimwe ryayo riri mu bugingo bwacu ishimwe ryayo riri mu mitekerereze yacu ishimwe ryayo nubwo tutavuga Imana irarizi mu mitima yacu yewe haleluya amen noneho Bibiliya irabwira ngo Dawidi ngo igihe kiragera kuko bagomba kugarura isanduka ry'Imana Dawidi ngo aragenda araryubakira mu ihema ngo amaze kuryubakira mu ihema amaze kubaka ihema ry'isanduku ngo aragenda azana ibitambo byo koswa ngo azana n'ibitambo by'amashimwe byo gushima Imana no guhimbaza Imana yego Imana ishimwe haleluya ibitambo byo zoswa n'ibitambo byo gushima Imana arazana isanduka barariyesara barishyira ahantu bamaze gushyira isanduka ry'Imana ahantu kandi Dawidi nawe ngo amaze gutamba ibitambo z'ishimwe atanze ibitambo yuko bari amahoro batamuriye Imana icyubahiro bongeye kubona kandi isanduku ry'Imana ryinjiye isanduku ry'Imana ryinjiye ryicaye mu ihema ryayo babubura amaso bose bararamura barareba baritegereza babona ubwiza bw'Imana babona icyubahiro cy'Imana haleluya izo dushima Imana iyi shimwe riri mu mutima wawe uba wambaye icyubahiro n'ubwiza bw'Imana
Asante Yesu. Iyo wimitse imana mu bugingo bwawe, ibintu byose ukabihanga, ugahanga imana maso, uba wambaye ubwiza, uba wambaye imbaraga, uba wambaye ubutware, uba wambaye icyubahiro gikomeye. Haleluya, haleluya. Yego kwa Mungu. Amen, amen. Igituma abantu bari mu kugenda bambukiwe, igituma abantu batakigira ubwiza bw'Imana, igituma abantu batakigira icyubahiro cy'Imana. Nuko ubwiza bw'Imana bwavuye muri bo, ariko bibiriravuga ngo arangije, arangije. Haleluya, haleluya, haleluya. Atari igitambo cy'ishimwe ngo arangije, abwira abantu ngo nimwicare mbaheshe umugisha w'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Mana ishimwe amaze gusima Imana, amaze guheza Imana ishimwe, amaze kwetara isanduku ryayo, aravuga ngo ngiye gukora niki. Haleluya, ngo abakeneye umugisha abayisiraheli nimuze, abayuda nimuze, nimuze bakuke baheze imigisha y'Uwiteka. Nukuvuga ngo muri iki gitondo cyangwa umugoroba turi mu bicaniro byo gutamba ibitambo by'ishimwe y'Imana, twamaze kwinika kongera kugarura ubwiza bw'Imana mu mitima yacu. Igisigaye ni uguhabwa umugisha n'Uwiteka. Asante. Mucimbo, mucimbo cya Dawidi, mucimbo cya Dawidi watanze umugisha w'Imana mu bwoko bwa Israheli, yuko barimo baramya Imana bahimbaza Imana. Tugiye guhereza umwungeri wacu, umushumba wacu agira ijambo atubwira, kandi iryo jambo se agiye kuvuga uryumvemo k'ubuhanuzi bwawe, ugumve kumvisha ugiye guhabwa uyu munsi, kuko twamaze gusuka imitima yacu imbere y'Imana, twamaze kuba ibitambo bizima bishimwa byera bishimwa n'Imana. Haleluya, isavuga uko Dawidi yashoboye guhesha Israheli umugisha, akawuhereza umugisha, yarahaye, yakoze ibintu bitatu bitangaje Dawidi. Haleluya, dore yuko mpereza umushumba. Ikintu cya mbere ngo Bibiliya yavuze ngo yabahaye umugisha bose, abagabo n'abagore n'abana bose arabahamagara abahesha umugisha. Kubera iki? Kuko icyubahiro cy'Imana cyari cyongeye kiraza, ubwiza bw'Imana bwari aho hantu. Haleluya, amen, amen, amen. Duprofite ubwiza bw'Imana, duprofite imbaraga z'Imana, duprofite uyu mwanya Imana yaduhaye muri iki cyumwe, kugira ngo twongere kandi duhabwe umugisha n'Imana. Imana ni ishimwe. Icya kabiri yakoze, aragaburira abantu, arabagaburira, abahereza ibiryo ngo buri wese ahabwa, ahabwa umutsima we, buri wese ahabwa ibiti by'inyama, buri wese ahabwa imbuto, umuntu ararya aranezerwa arishima. Yewe mu mashimwe habamo imigisha yo kugaburirwa no kunezerwa no guhaga. Haleluya, haleluya. Mu mashimwe, mu mashimwe habamo ibiryo, habamo imitsima, habamo inyama, habamo imbuto, habamo amata. Haleluya, igituma amashimwe atagikomera, abantu barashonje, ariko uyu munsi tugiye kongera kandi guhanurirwa, tugiye kandi kongera, kongera, kongera kumva amagambo y'ubuzima. Imana ishimwe, ishimwe, ishimwe himbazwe. Haleluya, haleluya, amen, amen, haleluya, amen, haleluya. Ikindi cya gatatu Dawidi yakoze ngo ashyiraho itsinda ry'abaririmbyi, abaramyi bagomba kuzoza bahora ngo baririmba bashima Imana, batuma ubwiza bw'Imana bwongera bukaza bugaruka ku isanduka ry'Imana. Haleluya. Nasomye Bibiliya irambwira ngo uwo munsi ngo ni wo munsi ngo Dawidi yahishuriwe ko agomba gutegeka Asafu, ngo Asafu ngo na bene ngo bakaza baza bagahora batanga ubwiza bw'Imana. Ni ukuvuga ngo tuhore tuvuga ubwiza bw'Imana n'imbaraga z'Imana. Haleluya, haleluya. Ntabwo akiri Asafu wenyine, na bene se ndetse n'abagenzi biwe Bibiliya yashoboye kuvuga, ntabwo aba ari bo bonyine. Oya, noneho ni jewe nawe. Ni twese twese tugomba guhora duhimbaza Imana. Ubwo bwiza bw'Imana, ibitambo by'uko guhimbaza Imana byo guheza Imana icyubahiro, ni twebwe, ni twe, ni twe. Niko Pahoro yavuze ngo mubi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ngo niko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Ni ukuvuga ngo ibwire ngo yewe uri igitambo cyo guhimbaza Imana, uri igitambo cyo gushima Imana, uri igitambo cyo kugira gute cyo gushima Imana.
Amen. Amaze gushiraho iryo tsinda rya Asafu n'abasekariya n'abayayeri n'abantu yabategetse yabahaye inshingano arababwira ngo muze mushima Uwiteka mu mwambaze mwambaze izina ryiwe mwamamaze gukomera kwe mu mahanga yose arababwira ngo simugatuze simugateceke mujye muhora muvuga gukomera kw'Imana haleluya haleluya Bwana asifiwe amen izo ni inshingano abera dufite izo ni inshingano abakristu dufite kuva ku batoya kugeza ku bakuru ni ukuvuga ngo tugomba kwamamaza gukomera kw'Imana tukabivuga mu mahanga tukabivuga mu ndimi zitandukanye tukabivuga mu moko atandukanye tukavuga imbaraga z'Imana no gukomera kwayo haleluya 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 amen amen iryo tsinda ryahoraga rikora iryo tsinda ryahoraga rikora rivuga gukomera kw'Imana rivuga n'imbaraga z'Imana rikavuga n'ubwiza bw'Imana amen ikintu natatangaje tawindi mwarongera arababwira ngo muze mwiratana mugire ishema ry'iryo zina ryera ego kwirata kwiyumva Bwana asifiwe Amen. Amen. Hallelujah. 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 Tugirishema ryo zina ryo Uwiteka Imana ya Abrahamu na Isaka. Hallelujah. Hallelujah. Kiratane izina ry'Imana yacu. Izina ry'Imana yacu. Kiratane izina ry'imiryango. Izina ry'Imana y'imiryango yacu. Kiratane izina ry'Imana y'igihugu cyacu. Kiratane. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Izina ryo zina tugomba kwiratana bene. Iyo tuyirata na tatuwe tuyihereza icyubahiro tuyihereza amashimwe yayo. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sifa kwa Mungu. Amen. Bibiliya ivuze ngo mwiratane ishema. Yego. Mwiratane iryo zina ryera. Ngo imitima y'abashaka Uwiteka ngo bagire. Haleluya. Dore ikimenyetso n'ikimenyetso yuko ikigaragaza yuko uri mushaka Imana. Nukora inzara yo gushaka gushima Imana. Nuko ukeneye gushaka Imana. Nuko uva buri gihe cyose unyotewe, unyotewe no kugira gute no gushaka Imana. Ibyo nisa bigaragaza yuko. Ego. Haleluya. Amen. Amen. Ibyo nikwerekana neza neza yuko ushaka Imana. Kandi ushaka Imana. Ugira inyota. Zaburi ya 42 igice cya kabiri. Iravuga ngo kuko imparakazi yahagizwa no kwifuza imigezi ngo niko imitima n'umutima wanje wahagizwa gushaka Imana niko wahagizwa gushaka Imana tugira inzara tugira inyota twahagizwe no gushaka amashimwe kwagura imiti Imana ubugingo bwacu bwaguke bwaguke ushima Imana haleluya sifa kwa Mungu amen Dukomeze dukomeze kumva yuko ubuzima bwacu ari ubuzima buhora bushima Imana. Kumva yuko tugomba guhora mu buzima ushaka gushima Imana. Kugeza Yesu kitagarutse. Eko zayibona imona kubona. Imana niba hese umugisha. Haleluya. Dukomeze dutekereze kuko Dawidi yatekereje. Ishirwe hejuru. Reka twumve muzehe tumuhereze umwanya atubwire nawe ibigugu by'Imana yakoze mu bihe byabo kugeza muri ibi bihe byacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Murakoze cyane, muratwumva. Turamwumva cyane muzehe. Ah, sante. Ibyishimo byabaye byinshi. Ego. Numva amagambo mbanye make ndetse n'ijwi ryanjye numva rirasa nkaho rihaye rihinda umushitsi ariko reka mbere kuri uwo mugabo Dawidi simuvugaho cyane nk'umwigisha ariko ndamuvugaho nanjye muri rya sengesho wa mubyeyi yasenze nanjye yankoze ku mutima kabisa numvise n'umwigisha wacu
abivuga ko nawe ryamukoze ku mutima nanje ryankoze ku mutima kabisa niriwe mpaye imitekereza impamvu yatumye uriya mubyeyi yavuga ngo bavuze Dawid inshuti ye reka mbabwire ko igihe kimwe nari nkiri mutoya nigeze gusaba Imana ndayibwira ngo Mana ngumpe gusa na Dawid ndabisenga igihe kirekire cyane ndetse nza kugezaho nza kubona faiblesse ya Dawid maze kuyibona ndahindura amasengesho mbwira Imana ngo Mana nge mukushaka naho nsanze na Dawid nawe afite intege nke yaziwe mu bagabo bakoze ibintu bihambaye Dawid abarimo ariko kandi no mu mafuti nayo arimo bishatse kubabwira iki bishatse kutubwira no muri iki gitondo ngo ntiwigaye cyane mu ntege nke zawe hari aho wageze intege nke urasitara usa n'utekereza kuko Imana yaguhebye ariko kumura Imana iracyakwitayeho haleluya yararirimbye aravuga ngo ni data wa twese mwiza wazi intege nke zacu ngo aje adukuyakuya kugira ngo aturinde Satani yego icyo gihe namenye intege nke za Dawid amaze numva nshatse kuvuga ngo mpindure isengesho noneho senge sabe gusa na Yesu gusa kuko mu babayeho abo tuza amateka yabo mu isi nta wabaye umwuzure cyangwa ubujuje byose ka Kristo wenyine n'abandi dushobora kugenda tubasangamo intege nke zabo nabo bakera muvuze mugari wanyu natwe tugiramo intege nke zacu reka abarizo naheraho twebwe mu gihe cyacu byari bigoye kuvuga ngo reka ngo umuntu atange ubuhamya bw'iby'Imana yamukoreye abantu baje kuvuga bakavuga ngo reka ngo nukwirata nukwibona ariko kandi hari ibikomeye Imana yakoze ibitangaje kandi ni byinshi ariko reka mbabwire utuntu tubiri gusa twabaye mu buzima bwanjye sinzi impamvu yatumye uyu mwigisha wacu ambwira ngo mbivuge nahoze mbitekereza gusa nje wakuruye amateka yo muri 67 nigeze guherekeza murumuna wanjye aha yaje gushimana murabyumva murabiza ariko uru rubuga mwese ndamuherekeza ariko nari mvuye Bukavu ku ishuri rya Bibiliya 67 nari mvuye ku ishuri rya Bibiliya Bukavu mfite agakapo kanje karimo ipantaro n'ishati ibyo nzambaraga ngize iyo twagiye hakabamo na Bibiliya yanje y'igiswahili nshya yari ikiri nshya kabisa y'ingozi ifite ni sheni yayo yo gufunga turagenda ngo tubwire mu nzira njewe ndwara malariya ndashushiwe turagenda n'uwo wacu kandi icyo gihe murumva muri 67 nari umugabo ufite abana babiri ibindi byasaga n'ibikomeye nzabibabwira ikindi gihe ariko reka mbe mbabwiriye aho ngaho noneho turagenda ngo tubwire mu nzira tugeze ahantu hitwa ngo ni Kagogo n'ejo bundi numvise umwigisha umwe abikoraho aravuga ngo Kagogo ngo ariko si ngo si hariya mu Kagogo aravuga ngo ni Kagogo nyine ni mu gihugu cyepfo kiriya gihugu cyo hagati ni ahantu hitwa ngo ni Cyamafunu twari tugeze ahantu hamwe twinjiye igisambu noneho ngo tujye guhuruka igisambu twaba duhurirana n'abajenese nshatse kugira ngo mbabwire ngo dufite Imana ije turindira mu gusabusa ariko ikaturinda nk'imboni y'ishisho ryayo duhaye tujya guhuruka nari niyo twaje agacumu n'agakapu n'ibyo bintu byombi nari mfite gusa noneho ngo tujye guhuruka twama duhurirana n'abajenese nabo bari bataranagira intwaro nyinshi cyane ariko bari bafite imbunda zigera nko kuri zine bakagira n'amacumu n'imipanga myinshi cyane noneho ngo mbirebe mbona gupfatwa apfuye mbwira uwo wacyo ndamubwira nti wiruke cyane
ndababwira uko namubwiye nimba hari nabahari babatwumva ntacyo bitwaye ndabwirisha nkizumve ngo wafashwe n'umwana w'umupfure kiwambe wiruka kabisa ukizwe n'amaguru kinaho jewe nanone ndirukira ubusa ndwaye malaria ndiruka bamfate ariko kugerageze kwiruka ariruka ariko igihe ngihagaze numva kwijwi rimbwira mu mutima wanjye ngo se nguzi kuko ibibindi byarwanya urugamba amen amen hallelujah amen hallelujah nguzi kuko ibibindi byarwanya urugamba amen numva umutima uranemeje ngo nimbatere mwako gakapo nari mfite gusare ntiwambwira ngo mbatere ibyo cuma ahubwo ariko wambwira ngo nimbatere ako gakapo mfite mfata ka gakapo nkabateramo barisanza Imana ishimwe. Ndiruka. Amen. Ngera ahantu umwe sanga umwe we yandyamiye ararasa. Nagize iminsi ubwo rusasa uruhaye rundya mu maso. Ariko ntacyo rwandwaye. Yaje no kubwira ababo nyuma abagore bari bafashe amateka nibo babimbwiye ngo yarababwiye mbere ngo yandashe ukuboko. Ariko kuboko kwanje ntako yari yakozeho kuko kwari kurinzwe. Amen, amen. Hanyuma yabwo mvaho ngaho ndagenda. Imana irandokora. Icyo narishatse kubabwira aho ngaho ni iki? Ni ukubabwira ngo Imana yacu irahambaye. Kandi Imana yacu irakomeye. Nta kintu na kimwe kibaho. Imana itokoresha ngo kw'ibintwara. N'ubu zaribuka ko gakapo kanje na Bibiliya yanje yari irimo. Kavuga ngo erega burya muri irya Bibiliya hari mw'intwaro ikomeye cyane yo kumvesha inzira hagati y'abajenese maze ngatambuka nkagenda mahoro. Imana ishimwe. Imana iyo mu ijuru irandokora. Ngiye kubabwira kandi kantu kamwe gusa maze girasoze ko kunda ninoneraga mu bundi mwanya arahandi mbwiriza amaze ninonera kugira ngo ntamare ijwi abantu bajya kubyumva. Noneho akandi kantu kwa kabiri naringeze ngo mbabwire ni ukubabwira ngo kandi ako kantu mureke nkababwire gutya ngo abantu b'ubu bari mu kuntangaza cyane abakirisito bashize n'ubwoba batagisinzira ngo reka ngo barabaruka ariko muzi kuko abakirisito bari ku rwego rw'ihejuru y'abaruzi bose babaho ku isi amen nigeze no kubibwira abakirisito b'iwacu bahaye bashamburiya ndababwira ntariko umukirisito ukoreshwa n'Imana yagira ibiganza by'iwe akabyandurisha ubucafu bwa shitani mugiye kwimba iyo abanyabyaha batumye ibiheko muyobewe kuko dufite imbaraga ziri hejuru y'ibindi byose Imana ishimwe uwo munsi barambwiye ngo none se muze ngo niba ufite uko kwizera kugezaho ngaho ngo uri kuragira ngo gukwiriye bose kimwebwe se mwateye intambwe mukakugeraho ndiyo hari ikindi twe twakoze ariko abantu barara badasinziriye ngo abarozi barabamara reka mbabwire njewe njewe bandoze inshuro zitatu kandi uburozi bwo bene bwa bundi bugenda buboneka bufatika yego nagiye mwivuga butumwa ahantu hitwa ngo ni Kikwiki abahazi barahumva ngo mare kugerayo nari mwivuga butumwa mpaye mbwiriza ubutumwa bwiza nterwa na Satani mu ijoro mbona haje ikigabo kirabura kirambaza ngo ese nguru umuvuga butumwa harya kubera imbaraga n'amaboko nariko mbona yarafite nikiriza kajwi gatoya cyane ngo yego ndiwe ariko mfite ubwoba bwinshi cyane arambira ngo no ngo ntabwo nguzasubira iwanyu ngo ndakwicira muri iki gihugu nta nubwo uzasubira iwanyu mutekereze namwe Ikikwiti no mu bijombo nama numva ndatekereje ngo se uko umudamu wanje n'abana n'abavandimwe n'inshuti zanje bazabwirwa n'ikiyo naguye kibaye nyine kujya basa bavuga ngo ni ikigwasha ariko Imana ishimwe amen haleluya haleluya amen Imana haleluya reka ngo tubibigwasha iki kidufiteho umugambi ntiyareka tubibigwasha amen abuzarya ngo mbahanurire reka mbabwire ngo umunsi ni mutinyuke mushire ubwoba dufite Imana iri hejuru ya byose ibindi byose biri munsi yabyo ariko Imana twizera iri hejuru ya byose
bukeye mu gitondo hapfa umuntu muri uwo muhana nimugoroba pasteri aho nari incumbi sarambira ngo tujye kubasura kisawa ibyo ni ngombwa ariko umugore wiwe akaba umukobwa w'umushikazi arambwira yazaga nita ngo ndi musaza we arambwira ngo ureke pasteri agende wenyine ngo ariko kaka wewe ho ndahuja ngo bari abantu ngo nta nubwo bari bakijijwe ngo none murajya kubakora mwiki ntambwira ngo ya umbabarire tujyane na pasteri kuko n'umurimo wanjye n'inshingano zanjye kujya gusura bapfushije ato yandanze pe aranitanga ariko turamunanira n'umugabo nyuma turagenda tumaze gushika igihe tuhicaye tugishika twicaye bantumye inzoka inshuro zitatu ariko reka mbabwira hari imbaraga ariko umuririmbyi waririmbye aravuga neza ngo kuna nguvu nguvu ya ajabu kati damu ya mokozi hari imbaraga imbaraga z'igitangaza zitinyura zikamara abantu ubwoba ntitwahawe umwuka w'ubwoba ariko twahawe umwuka udutinyura udutinyura ukatumara mw'ubwoba reka mbabwire mbonereho uwo mwanya wo kubabwira ngo nyamuneka nimutinyuke muve mu bwoba ubwo bwoba bwabateye n'ubwiki mufite umwuka wera w'imana ikindi noneho iyo nzoka yaraje ubwa mbere barayica kandi yari ije iturutse ku kuguru iya kabiri irongera iraza iturutse ku kundi kuguru ko mu rundi ruhande nayo barayica iya gatatu yo noneho yama imanuka hejuru y'igiti itunganye neza mu mutwe ariko abantu baba bayibonye barataka ngo wamushyitsi w'abandi arapfuye kihava gutya iba yatirukiye no ku ntebe nari nicayeho ariko nshima iyo mu ijuru yandize muri ibyo bihe byose kugeza n'ubu nkaba ngiye mvugana na kandi yandize uwo mugabo w'igikara ntacyo yantwaye reka mbabwira akantu gatoya uko umugabo w'umukara twarwanye nawe arambwira ngo ntabwo uzasubira iwacu numva nyine ndihebye nyine kuko nari mbonye nyine afite imbaraga ziruta izanjye ariko igihe nkihebye ntazi umugabo w'uruhara ntazibagirwa mu buzima bwanjye uwo mugabo birashoboka kuko hari n'ahandi ubwo buhamya nabutanze uwo mugabo w'uruhara azahaye amwenyamwenya guseka ngo ashike ampamagara mu izina arambwira ngo ese nowa ufite ubwoba ndamubwira nti bwinshi cyane ujye ubwira yesu byose kubera ko utinyuka kubibwira abantu oya reka kubibwira abantu erega bo hari n'abo ubibwira bakaguseka ariko ubibwire yesu wenyine si inshuti yawe si umuvandimwe wawe kandi ni umuvandimwe wawe uwo mugabo w'uruhara azahaye amwenyamwenya ajya guseka arambwira ngo humura ngo uriya mugabo ntakigira intwaro intwaro ziwe narazimwambuye ndetse uwazimwamburiye he ati nazimwamburiye igorigota ati nta ntwara kigira uhumure ntacyo ari gutwara ndamubaza ati none se we urinde arambwira ngo njyewe ndi umuvandimwe wawe wa bugufi iyo ngo nshake mu bavandimwe banjye nsanga ngo bamwe bagira imvi nyinshi ariko ndawugira uruhara ntibaza ngeze uyu muvandimwe wanjye n'uruhara avuye hehe ariko naje gusobanukirwa nabyo icyatumye anereka ko ari umugabo w'uruhara warukumbwira ngo ni uwa kera wa zamani sana wiwe arakuze sifa kwa mungu umuvandimwe wa bugufi uzurarana natwe mu cyumba ntabwo wese umushakira shambura ajya kuraramo haleluya natwe yicarana natwe agendana natwe akaduhisha no mu twatsi haleluya ariko shuti yasoze gatatumve muhumure ufite umuvandimwe wa bugufi utagirira ikiwe cyumba ngo ujye kumusasira
Amen. Hallelujah. Dutuze buri wese atekereze aya magambo, utekereze Imana iza nk'inshuti yawe ya bugufi kandi kaza ari umusaza ufite imvi akagira n'uruhara, ikwereka ko wabayeho ihari, ibigutera ubwoba zasanze ahari. Bene data, ubwo ni ubuhanuzi bukomeye cyane, tuve ubwoba dutinyuke, Imana yacu irakomeye kuruta ibyo turwana nazo cyane. Dutuze tumedite, dutekereze, wibaze mu mutima wawe niki kigutera ubwoba, niki cyakumaza imbaraga kandi umusaza wakwiraga ihari.